Iyo rasta ye na camani yaraje. Coga Boy, banza unsobanurire iyo nyogosho yawe isobanuye iki? Uturongo turi ni kiriza. Hello guys, mwongeye kwirirwa cyangwa se mwaramutse hakurikijwe amasaha urebeye iyi video. Iyi ni AEO TV, twongeye kubasura mu karere ka Kirehe. Twaje kureba wa musitari mumaze iminsi mubona ku mbuga nkoranyambaga, mu kanya twamubazaniye. Ibi byose tubikora kugira ngo murusheho kwishima, tubaremere ibyishimo mbese bya buri munsi. Mu kanya rero turamufite, turaje turamushyiraho kuri kamera, ubundi murusheho kumubona. Muraza kwandika muri comments, mutubwire uko mwamubonye, mutubwire uko mwamwishimiye, niba byabaye ngombwa ko hari ibyiza mubona murandika muri comment, muragira icyo mudusaba kugira ngo tuzongere tujye kumubashakira. Turabasaba rero gukurikira buri kantu ku kandi. Tugiye kumuha interview, ariko tugiye kongera nanone kumuha za ndirimbo ze muzi, za zindi zinyura ku mbuga nkoranyambaga, bya bindi byose muzi, turaje tubigerageze kandi tuzi neza ko muri bwishime kandi murusheho kunyurwa. Turabakunda rero kandi tubashakira ibyiza bya buri munsi. Aha turi ni Gatori, ni naho uyu Coga avuka. Uyu musitari twagiye kureba mumaze iminsi mubona ku mbuga nkoranyambaga azwi ku izina ry'ubusitari rya Coga. Twamugezeho rero, mu kanya turaje tumuhe interview. Aha duhagaze ni mu busitani, turakomeza tubane kandi mukomeze mukanda subscribe, like, comments, munakande kukazogera kugira ngo mujye mubona video zacu za buri munsi. Fata izi video zacu muzisharinge ku bandi kugira nabo barusheho kwibonera ibyiza bya AEO TV. Yamani, muramubona neza cyane umusore wacu imbere ya kamera kabisa. Nizere ko mumuzi, ni umusore w'icyamamare, ni umusore w'icyamamare ahantu hose aba ari gucicikana mbese ku mbuga nkoranyambaga. Ewan, afite vibes kabisa, unamurebye nawe ushobora guhita uvuga ati ewan, ni umusore ndabona ari arenze, afite ishati hariya irarenze, afite ewan inyogosho ni danger. Ewan, umusore wacu ni wa neza kabisa. Ewan, Iyo sava. reka twakire umusore wacu abanza twibwire. Aya sava. Okay, umeze ute musore? Umeze ute? Good. Umeze neza? Abahungu bari Gera good. kamera. Hafi yawe. Iminsi myinshi. Coga, Coga Boy. Bo. Umeze ute, umeze ute? Iminsi myinshi, iminsi myinshi. Ariko ngo usigaye utwika uri gushumika. Yica. Urica. Ye na camani yaraje. Ehe. Ndamubwira ngo watondekeshe buno buhungu bwawe. Okay. Nabwica. Wabwica. Coga Boy. Yo. Coga. Ubundi ako kantu mbona Hafi yawe. Coga. Ako kantu mbona mu musatsi wawe kagasa umutuku gasobanuye iki kuri wowe? Ni umutuku wakabonye. Nakabonye. Eh? Kano kantu ko wakabonye. Nakabonye. Buffalo soldier. Yes. Iyo rasta. Tubanze tugende mu cyuma mbanza. Coga Boy. Okay, Coga. Ndaka ntagire nkubaza utubazo duke tw'amatsiko duke twonyine ubundi dukomeze. Coga Boy, banza unsobanurire iyo nyogosho yawe isobanuye iki? Uturongo turi ni kiriza. Ninde? Akaba bulldog. Ehe. Fireman. Ehe. Pifra. Okay. Jimmy P. Ehe. Pakistan. Bulldog ari he Coga? Uwo ni Bulldog. Pakistan ari he Coga? Pakistan ari he? Pifra nguyu nyuma. Uwo ni Pifura. Jay Polly. Jay ntago arimo hano hagati. Eh, ari aho hagati. Oya, uyu ni Tupac Makavera. Makavera Tupac. Shakur. Ah, okay, Coga. Coga. None abantu bose umbwiye ko umbwiye abaraperi. Harimo na Rihanna rero. Na Rihanna. Rihanna niyo nguyu ukase gutya imirongo izengurutse. Okay, none se Coga Boy, wadukubitiyeho nk'akaririmbo kamwe ka Rihanna ngo twumve? Rihanna ivuga ngo Hmm? Ya ka Rihanna. Ka Rihanna. Tubwiye ko Rihanna rwose umwemera cyane kandi Ntabwo nayiguhera ahangaha. Ntabwo wayemera ahangaha, uzayemera he, Coga? Mfite ahantu nzayiguhera. Okay, ufite aho uzayemera. Iravuga ngo iravuga ngo cyururu uwo ari kumwe na Lil Wayne. Ivuga ngo nyiguhe se wumve. Iyi ndasiriho twumve. Banza n'isera zana ubutwa. Hello guys. Banza n'icyuma. Twongeye twaje kuri ya televiziyo yanyu mukunda, ni AE TV. Uyu munsi Mwah. turi kumwe n'abamusitari wacu, muramuzi ko yamamaye cyane cyane mu kwamamaza perezida wa repubulika. Muramuzi ari na Nabwiye ngo Irene. Kagame yagize umukoraho nahita mwica. Yego rwose, muramwibuka rwose, ni ya mihanda Kagame twakomeje kugenda avuyeho turi kumwe. hajyaho umuhungu. Uyu munsi Umuhungu we yava ukajyaho umugore we cyangwa umukobwa we, nahita amukubita mu wayigera. Niwe buzaho. Yego, mwabibonye. Turatanyica. Turi hano kugira ngo tubashimishe, turi hano kugira ngo turusheho kubaremera ibyishimo. Uyu munsi twaje mu karere ka Kirehe, turi imbere yanyu, turi imbere ya kamera, turi kumwe Reba n'abamusitari wanyu igicumbi, mukunda. reba igicumbi. Uyu munsi aratwereka Shakamo. iwabo bwite, yagiye atwereka igicumbi, Namuvanye. yatuvanye ahantu henshi hatandukanye, ariko uyu munsi turi kumwe kugira ngo dukomeze kubaremera ibyishimo. Uyu munsi rero turi kumwe, tugiye kumuha interview. Hanyuma azwi ku izina rya Coga, ariko muri rusange turaza kumusaba kugira ngo Ntacyo. atubwire. Gatanu Duseye Samweli. Yitwa Dusenge Samuel, mwarimu muzi ku izina rya Coga Papa Style. wanjye bakamwita Ruzindana Yohana. Papa we bamwita Ruzindana Yohana. Nyiramatabaro nayo Desi. Nayo Desi. Imiryango y'iwacu Jinjishi ese nkubwiye hariya hepfo mu kazi wamumenya? Wa sinamumenya. Uvukana nyina wa Ndezi. Yego. Nyina wa Bidunda, ese uramuzi Bidunda? We simuzi. Wabita Mujyagamba uramuzi? Ndamwumva. Ibyo mwumva. Ndamwumva. Mujyoma uramuzi? Nawe ndamwumva. Mujyoma. Ah. Bosi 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 bosi, uva asubiramo ibyo. Bosi. Reka rero tumuhe umwanya akomeze aduhe imirongo imwe n'imwe igiye itandukanye ari imbere ya kamera. Ubuzima bwiza sinanze agasuzuguro. So, reka mureke akomeze abe imbere ya kamera, turakomeza ku Amotishitishiti. Amonekitikiti. Amotishitishi. Tende tende amwita Tupac Masabera. Wesa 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 wesi wesi ni mi Tupac, Jesi wesi ni mi Tupac. Yego. Reka aturirimbire rero ya ndirimbo Amapiano. Ahita tun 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 amaspesitasio mada vaka mase kiya linja. Turangiza izo ndirimbo mitegera amasparenja hari ahantu aho tugiye gukorera, ntabwo turagenda. Cyari cyari ashi ari twagiye. Murabona rero ko arakomeza atujyana ahantu henshi hatandukanye aho yifuza ko dushutingira. Muramubona arerekeza, niyo mpamvu rero tugiye gukomeza, turaza gufatira videwo ahandi imbere gakeya. Turi kumwe, mukomeze kudukurikira ntimurambirwe, urugendo ni rurerure, ni ya mihanda dukomeza tubashakira ibyiza byanyu mukunda. Turakomezanyije rero, muraza kubona ko tujyanye ahandi tugiye twakomeza.